Kuri uyu wa gatatu Perezida wa Repubulika Paul Kagame yitabiriye umuhango wo gutaha ku mugaragaro inzu mberabyombi yamwitiriwe ikaba iherereye Strasbourg mu gihugu cy'u Bufaransa. Iyi nzu mberabyombi ni ya IRCAD France, ni ikigo cy'ubushakashatsi kuri kanseri ifata mu rwungano rw'igogora, ni ikigo cyashinzwe na Professeur Jacques Marceau. Turi kumwe na nyakubahwa Minisitiri w'Ubuzima Dr. Daniel Ngamije uri mu gihugu cy'u Bufaransa ku murongo wa telefone. Nyakubahwa Minisitiri, turabasuhuje mwiriwe neza mu Bufaransa. Mwiriweho. Yego, hanyuma iki kigo cyitiriwe Perezida wa Repubulika Paul Kagame ngira ngo cyanatashwe ku mugaragaro kuri uyu munsi, hashingiwe kuki kimwitirirwa? Murakoze, wenda nabanza ngasobanura neza ibijyanye n'icyo kigo kugira ngo abanyarwanda bateze amatwi babashe kumenya icyo ari cyo. Ni ikigo nk'uko wabivuze cyita ku ndwara z'imyanya y'igogora, digestive cancer, mbese indwara za kanseri zifata iriya myanya itunganya, navuga yuko igihe umuntu afashe amafunguro niyo ibasha ku kwikuramo intungamubiri, ubundi ibindi bigakurikira. Iyo myanya rero ya digestive ikunda kurwara indwara za kansa. Icyo kigo rero ni ikigo kizobereye cyane cyane mu kwita muri izo ndwara, kikaba gifite ibindi bigo gikorana nabyo ari byo mu gihugu cya Brazil, muri Taiwan, ndetse no mu minsi iri imbere icyo kigo kizaba kigiye gukorana n'ikindi kigo kiri kubakwa mu Bushinwa ndetse no muri Amerika. Mu Rwanda rero naho tubafite ikigo cya IRCAD Afrika cyangwa IRCAD Rwanda kiri kubakwa hariya mu murenge wa Masaka, nacyo kikaba kizajya muri iyo network ibigo byita kuri izo ndwara zifata iriya myanya y'umubiri. Ikibazo rero mwarimubajije kuki iki kigo ndetse n'iriya nzu mberabyombi bakitiriye nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Impamvu ya mbere ni uko nk'uko Professeur Marceau uyobora iki kigo Jacques Marceau yabisobanuye, yavuze uruhare rukomeye nyakubahwa Perezida wa Repubulika yagize mu iterambere ry'ikoranabuhanga mu gutunganya za serivisi, cyane cyane ndetse kuba yarasobanukiwe mbere ya benshi akamaro k'ikoranabuhanga mu gutuma habaho inzira yihuse n'umuvuduko ukabije kugira ngo utere imbere. Ibyo yabisobanuye nk'impamvu zimwe zatumye umukuru w'igihugu kiriya cyumba mberabyombi kimwitirirwa, ndetse no kuba umukuru w'igihugu yaremeye gufatanya na IRCAD France mu kubaka nyine kiriya kigo kiri Masaka, Leta y'u Rwanda ikagitangaho kazagitangaho miliyari 21 amafaranga y'u Rwanda. Icyanyuma ni uko kiriya kigo kizafasha mu kwigisha uburyo bushya abaganga b'inzobere mu kubaga, bazajya babaga nta nkovu bateye aho abaze. Mwari muzi ko kenshi abantu bajyaga babaga bakagira inkovu nini bitewe n'icyo bari kubabaga birumvikana, ariko akenshi wasanga bafite inkovu nini. Ikoranabuhanga rero rituma umuntu ashobora kubagwa akagira gusa utuntu tutwenge nka tune gusa tuza gukira nta nkovu nini iturutse hafi munsi y'agatuza kugeza ku mukondo hasi nk'uko kera byakundaga kugaragara. Ibyo bikagira ingaruka ikomeye cyane cyane mu kwita neza ku barwayi mu gutanga serivisi, kubera ko abenshi babazwe gutyo ntabwo bakunda kugira za infection, ikindi ntibatinda mu bitaro. Ibyo bituma rero n'akazi katiyongera ku baganga n'abaforomo bita ku barwayi, kubera yuko barabagwa mu nyuma y'iminsi mike bagataha. Izo mpamvu zose nizo zatumye iki kigo gisanga n'umuyobozi wacyo mukuru, umukuru w'igihugu cyacu uruhare yagize mu iterambere cyane cyane mu ikoranabuhanga mu bijyanye n'amaserivisi, harimo n'amaserivisi yo kwa muganga, byaba byiza ko iki kigo bakimwitiza cyane cyane kiriya kigo mberabyombi, kiriya cyumba mberabyombi cy'inama gifite ubushobozi bwo kwakira abantu 250, ndetse kirimo n'ibikoresho by'ikoranabuhanga kabuhariwe bigaragaza amashusho mushobora gusangira muri ahantu hatandukanye, abantu bakaba bakwicaramo bakiga bakigisha n'abandi bakurikira ibyo bazaba bari kureba bakoresheje ibyo byuma by'itumanaho n'amashusho agezweho. Nyakubahwa Minisitiri, ngira ngo dusoza tunaboneraho kubabaza wenda n'ibindi byaranze uyu munsi bijyanye n'uruzinduko rw'umukuru w'igihugu aho mu Bufaransa. Muri rusange nyuma yo kujya muri icyo
kwakirwa muri icyo cyumba cyamwitiriwe nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Yanasuye nyine ikigo muri rusange cya ahangaha Strasbourg, aho bamweretse ibigize icyo kigo muri rusange. Hari aho abantu babaga bifashishije, abaganga babaga bifashishije ibyuma kabuhariwe bya robo. Aho umuntu ashobora kuba muganga ashobora kubaga umuntu ariko ari gukoresha ibyo byuma, bifasha cyane cyane mu kuvura nta guhusha, kubera ko ibyuma bifite ukuntu bikozwe n'ubuhanga bwinshi, ku buryo nta guhusha na gatoya kuko ushaka gukora, bigatuma utagira icyo wangiza mu mubiri w'umuntu. Nyuma yaho bamweretse uko ibi bigo nyine navuze biri mu bihugu bitandukanye, habamo guhanahana amakuru, abashakashatsi bakaba bahana amashusho y'ukuntu bagiye bakora uburyo babaza umwanya uyu n'uyu wo mu mubiri, uko babyagenze, n'abandi bakaba babyigiraho. Kuko nibutse ko hakiriya kigo kiri kubakwa i Masaka kizafashwa mu bintu bibiri. Icya mbere ni ukwigisha abaganga kubaga nyine muri ubu buryo bugezweho, baturutse mu gihugu cyacu ndetse no mu bihugu bitandukanye bya Afurika. Ikindi ni ugukoraho ubushakashatsi ku byuma bikoreshwa mu kubaga hifashishijwe iri koranabuhanga rigezweho, ku buryo amasosiyete akora bene ibyo byuma ashobora kuza nk'abafatanyabikorwa mu gushora imari zabo mu kunoza za tekinike zo kubaga. Ibyo nabyo abenjeniyeri bacu cyane cyane bazi ibintu by'ikoranabuhanga nabo bakorana n'iki kigo bari i Kigali, bagakorana n'abari mu Bufaransa no mu bindi bigo, nabo bazanoza ubumenyi bwabo mu bintu bijyanye na artificial intelligence. Kuko nk'ubu turi kubikoresha, banamweretse ukuntu tugenda twegeranya amashusho atandukanye, ku buryo nka cya gikoresho bakunda gukoresha kwa muganga cyitwa ecography, dushaka kugira uruhare mu kunoza imikorere yacyo, ku buryo cyajya kinakoreshwa mu bitaro no mu centre de santé ahantu hatari umuganga w'inzobere muri radiologie, kubera ko kizaba yashyizwemo amashusho menshi ahagije, ku buryo ugishyira ku murwayi kikaba cyamenya ngo uyu murwayi afite indwara iyi, bifashisha amashusho menshi azaba ari muri icyo gikoresho. Ibyo nabyo umukuru w'igihugu bamweretse aho hantu hakorerwa ubwo bushakashatsi, ndetse noneho banamwereka ikindi cyumba kirimo aho dusangirira amakuru twese, ndetse ku buryo n'ibiganiro byo kwigisha abantu kuko hari amasomo menshi azajya atangwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Inzobere zikaba zatanga ibiganiro, zikigisha, zerekana amashusho, zinasobanura. Aho naho muri izo studio zigezweho cyane baheretse umukuru w'igihugu uruzinduko rurangira abonye ibyo bintu byose bikorerwa aho ngaho, ariko ari ishusho y'ibigiye gukorerwa mu kigo cya Masaka kiri kubakwa hariya hafi ibitaro bya Masaka. Nyakubahwa Minisita, tubashimire. Murakoze. Minisitiri w'Ubuzima Dr. Daniel Ngamije twavuganaga ku murongo wa telefone ari mu gihugu cy'Ubufaransa.